nonese Keza karama ese ko watinze kuza mu mbwira ibya ya nkuru shira urabizi mva akazi iki mba ndi mu bintu byinshi ariko none naje ume map ku byagenze cyangwa nyine wa mutipe n'indi twakundanaga ndashaka yarangoye gute se ugakomeza ko mwamukundaga naramukundaga ko nyuma yaho yaje kumbabaza gute se rero nabonaga atabikora ubwo uriya mutipe yakundaga kujya mu bakobwa mu bagore mbese ikagenda ibiki ibi narabikoraga banza umbwire neza yari wa muntu ukunda abakobwa cyane ukabona mu mwanya muto ukabona agiye mu bagore telefone iswani ndashaka kureba isange nindi batumye se akaba telefone aga telefone sinakandi ni mamanyu amafaranga se yabaye kumugura amayinite wayabaha amayinite se mugahita mugarukira hano hantu none serata ufite amayinite mutahe wewe na bino bicucu baweje kubara ako tubonye cyane nasubo turi gukira mbajya nakubwiye gaho nubwo twayiyemeje hari igiproti mfite hari ikindi gikorwa rero cyangwa ngo bacyoherera amayeri igihumbi ngo kikiregera kure kandi wewe ukuntu usa gishobora gutagaramo yenda ukiririsha iminota ibiri cyawe kuri Western Union jya urabizi ni kace cyane rwose Zimte Jojo. Is fresh? Ndaro mubwira ikinye tumwicara ndakubonye nabone nikomeje nigende. Biri hagati yanjye nawe sinshaka umuntu mu rugo uzabimenya. Uruce urumire nimukunda ubuzima bwawe. Sawa? Oya ndeba nyitegereza. Bana mu biganza byanjye. Siwe wa mbere siwe wa nyuma wicunge rero icyakuzanye hano ugikore nta kibazo ubundi buzima bwo bwanjye sinshaka kuva mu bibazo byanjye na famiye nubikora nyine nta kibazo ariko umunsi wabirenzeho nuko kwica nzakwica uriya se aricana ni ubwoba Hey, Jojo, Keza, reka udurabwe azabazanira mu rugo. Okay, ni byiza twishimiye kumenyana nawe ni inshuti ya sister bari mu rugo nyine yaje kubisura ntabwo ushatse wa ntabwo n'ubundi ntabwo ngiye iyo mujyanye mu rugo ndagaruka ryari nayo ni iminota mike ngiye kuza mu tuntu ngaho mbwira mbite tumukatira hano oya hari c'est bon okay merci garuka ugomba kubitekereza shani neza ariko warabuze kukurusha se oya byibura ngiye ndagerageza nkanahamagara nanjye mperutse guhamagara numva nturi kuyifata n'inshuro eshatu nibyo buriya byari mu mibyizi sinzi nyine mba ari mu kazi umva niba hari ikintu kijya kingura
igihe cy'akazi gufata telefoni gusubiza WhatsApp n'ibintu bingora cyane urabyibura nk'umuntu wampamagara nko mu weekend nabwo mu masaha yo mu gitondo birumvikana pe ariko nta ka SMS ujya unansubira mu byibura ngo nze kukabona mpitagiye ngiye kwisubira erega nanjye nk'isimba norohewe wa muntu wese urabona aho batangiye agahenge ngo dukore umuntu asigaye akora cyane no gusevinga ibihe byaheze abantu barakora 20 ahubwo ngenda mbona turi buze kujya dukora 28 kuri 7 amanywa nijoro igihe nibigenda neza wenda bizakunda umva sinzi hasigaye hari akazi kenshi uziko nakibona n'umwanya wo kuganiriza Eva umva ngiye byaranye ndataha nasanga yasinziriye nkabyuka atari yabyuka sinzi wenda we niba ujya ubona umwanya wo kuba waganiriza Peter kaboneje kuba bakuru bazajya biyita abana bo muri uyu mujyi rero umva uretse ko jyewe ndajera igihe nkagishaka nkakibura ariko ubundi abana bo muri uyu mujyi udakurikirana utaganiriza nshaka igihe byibura ngo nicare nawe n'iminota 30 nkayibura asuma abantu b'abagabo bangana kuri iyo nibwo utamubwira ngo ugiye kumuganiriza ngo ajye umva ajye yiyitaho cyangwa byihoreye cyane nuko mba nashatse ibirayi ntabwo icyo gihe nakibona abantu b'abagabo bafite ubwanwa nzajya gufata igihe ngo nganire gusa namaje kuba mukuru ntiyakubakurwa cyane mukuru ariko mbabazwa nuko ntabona icyo gihe byibura ngo mvugane nawe erega uko byagenda kose umwana aba akeneye kumuba hafi uretse ko jye nari ndimo mvuga ngo wenda maybe wowe ushobora no kubona ka time mukohereze wenda umuganire jye nabuze umwanya completely ngaho jya urwaza jye niyo nje nza niruheye mu mutwe ashaka kuruhuka mu mutwe ibirayi imiceri sinzi n'ibindi ariko byibura sinzi nategereza ngo nzamuganiriza ngere nimba ari ibyo azapfa mu mutwe nese ubu ngubu umuntu aba afite ibintu byinshi mu mutwe yaba ari gutekereza ibiki ukaza kubwira ngo uko yatonga ibiki ibyo bintu byo kujya kwicara ngo haza ninjira mu gikoni ngira gute mfasha wa mukobwa ubwo si byo nabivamo ntabwo byoroshye ariko jyewe uko mbona abana mva ndimo ngenda nirukanka nkabona abana ubundi mu masaha 4 saa 5 nkavuga sinareba nkavuga wenda Eva yaba ari kumwe nabo uretse ko ndumva nshobora kwaka konje anyway reka nkubwire whatever it is ko byagenda kose abana bari muri uyu mujyi gusa genda ndumva ndibuze kwaka konje niyo bampereza byibura n'icyumweru kimwe kuko harabo nyuraho mu masaha 5 saa 4 nkabona abakobwa bahungu samwe y'abantu tugurupu nkavuga wenda se yaba ari mu nkagira gute nkabandagiye nagira ngo ubwo usanga cyumba kirakina ngaho shyiramo agatege birakwiye sinzi wo kuvuga ni ngombwa ariko nubwo ntabwo yananirwa nayo kwimenya gusa umuntu w'umugabo ngaho nzajya ndeba nyine nzajya ndeba abana noneho katubareke ndumva byibura hari proje mfite hari utuntu mfite ndi mu gutegura ariko shaka kanya byiburuze nkeneye inama yawe uburyo nshobora kukanonosora neza nkareba uburyo uwo mushinga wanyuramo neza urari byose urimo akantu ntago kabura niyo mpamvu ngingo nyamukuru nubwo ntari nguherutse ariko navuga ngo byibura uje ukareba ariko inama zawe zijya zimfasha muri turiya duproje duto kandi ujye unyibwira ibyo bigendanye n'amafaranga ndabizi ugeze ku note wumva vuba ibyo nibyo bifatika abasaza se baba babwira icyo batazi basigaye muturusha n'ubwenge ego ariko nimuha tuzajya tubigerageza no kuvugana nabo birakenewe barabana igihe bagezemo ibyo byo ni nabyo ni ukuri pe dusubiye inyuma uzaboneka ryari reka weekend utazi ubwo ubona umwanya se ku cyumweru nyuma ya saa 6 mva rero n'ubundi ni hahandi reka nirukanka sibyo ariko nizere ko atari za gahunda z'abagore umugore muhana gahunda urabizi kuri gahunda y'amafaranga ngiye rwose ndayubahiriza ngo guteka ngo dadi w'abana ngo abana
nta kibazo nzizindura ahubwo uzazinduka okay nizere nzaguhamagara mbere yaho nguteguze sawa sawa ariko nubona akanya uganiriza Peter byibura uzambwire nkohereze epa nta kibazo pe urakoze cyane urakoze ngaho rero umunsi mwiza ngaho rero witaho mwana yego cyafanye umutekano w'iminsi ntabwo umeze neza hari ikihe kibazo niba umuntu bamaze kuduhamagara bavuga afande yatubwiye ko ari ibintu tugomba gukurikirana ntabwo ubyumvise se yaguhamagaye cyangwa yahamagaye ni kesi ijyanye n'ibiki kesi ijyanye n'iby'ubujura umutekano muke mu cyaro urumva ntabwo birimo kugenda neza muri make ubwo rero ukwiye bongeramo ingufu kugira ngo umutekano ugende neza ibintu bimaze igihe kingana gite nuko afande ampamagaye mu kanya ambwira ko ari abana bibwe abana bibwe telefone amafaranga ariko urumva amaraporo menshi tujya tubona dufite akazi gakomeye none se amabandi ni mu cyaro gusa cyangwa biri na hano mu mujyi na hano mu mujyi hose ubundi twebwe dushinzwe umutekano ahantu hose so bizi se rero niba afande atubwiye dufite inshingano zikomeye kugira ngo dushyire ibintu ku murongo rero nukorera ikintu twakora tukagira abantu twohereza kuri teremo investigation kabisa tukagira ikintu twahinduraho natwe hari igihe tugomba kwigereramo kugira ngo cyane tukabishamo akabaraga icyo kibazo nta afande tugiye kuri maza mu kanya gafata iminota ingana afande bite biza hari amakuru muramenya hari igihe umaze kumbwira kuri telefone nari ndimo mbwira uyu nguyu kugira ngo dukurikirane turebe ukuntu bigenda ni ukuvuga ngo murabizi ko muri ziriya karitsiye habamo ubujura bwinshi ariko nkurikije amakuru abana bamaye ni umusore muremure ngo n'undi w'inzobe benda nko kureshya ibyanwa ntabwo muzi so mugerageze mukurikirane cyane iriya karitsiye muyiteho ubujura burimo kuvuga muri iyi minsi mubuhagarike kandi murabizi ko biturembeje cyane yesu ofisa uba nijoro cyangwa ni ku manywa urabona musabye ari kumanywa kabisa ngiye biranangaje rero mugende mubyiteho sibyo shirisha usukutuye ahantu heza merci nari mfite amatsiko yo kugusura shana ukuri naha nibera nyine rero kuba naje muri zino karitsiye nifuje kuza kugira ikintu nkuganirizaho sinzi uburyo uri bubyakire sinzi n'uko uri bubifate ariko wihangane basi unyumveho gato nkeneye kunyumva bijyanye n'iki se sinzi nyine niyo mpamvu nabanje kukwiseguraho ngo sinzi uko uri bubifate sheri wawe suzi umunsi duhura yego suzi ko nandi umushyitsi wabo yego nta kindi kibyihishe inyuma ni ukugira inama wa mugenzi wanjye kuko nanjye hagize umukobwa uje akambwira ati byagenze gutya na gutya namwumva ariko ndagira ngo ubyitondere wirinde guhita uhubuka sheri wawe afite ingeso zitari nziza ingeso zimeze zitese ko nteye ubwoba oya nta mpamvu zo kugira ubwoba ahubwo icyo nagusabye mbere na mbere ni ubushishozi umusheri wawe ni wa muntu utunzwe no kuba yabona umukobwa aciyeho akamuniga akamwaka icyo yari afite ibyo uvuga ni ukuri se cyangwa uri murambere si n'abakobwa gusa niyo abonye umugabo afite baga kuko hari utubaga batwara mu mashini uko amubonye kose bishoboka niba amurusha n'imbaraga arafata n'icyuma mu kibi ariko mwaka baga ntabwo mbyumva ibyo bireka ibyo uvuga ni ibiki ngo afata baga ntabwo mbyumva ageze kuri urwo rwego se ibaze ko njye namwiboneye n'amaso yanjye yambura umuntu ibintu yari afite noneho nguhe na gihamya njyewe ubwanjye urishyuwa neza kujya binabikora nanjye ubwanjye sheri wanjye abikora nanjye ubwanjye yaranyambura bari babiri noneho njye nawe nakomeretse umwerekana ahantu bamfutse ntabwo mbyumva se abikora gute ko njye ntabyo nzi aragufata gutya arakwambura yarananize noneho ubwo se urumva ubwo duherukana nuko navugaga hoya ubu noneho ndabigenza ute umuntu nari nangiye kwiyumvamo noneho kuri ibi ariko ntabwo ari byiza ko wahita ufata umwanzuro uhubutse wowe tekereza nimba afata umwanzuro wo gufata abantu akabatangira akabambura deni nawe noneho akaba yarabigukoreye njye noneho yankorera ibirenze ibaze nyine
njye nafashe umwanya wanjye nza hano iwawe ndavuga ati kansure mugenzi wanjye nk'uko nanjye byambaho nanjye ejo byambaho ukaza ukangira inama nanjye byambaho ariko mugenzi wanjye ndakwihanganishije sheri wawe n'ubwo buryo abayemo n'ubwo buryo ariko njyewe iyo ndebye ukuntu ari umutipe mwiza afite imbaraga yakwiye gukora akazi nk'ak'abandi bose ahubwo si ibyo bintu buriya yabyiyonguje gute gihamya neza urayifite none se yakubwiye ngo iki njye tuba mu nzima yego si ko yakubwiye se njye nari mfite gahunda yo gutaha uyu munsi ariko navuze ati uyu mwana w'umukobwa ntamuganirije ngo mubwire ibiri hanze aha ngaha kuko we kuko uri sheri we njye ntabyo nzi ntabwo wamenya amabara akora biranantunguye pe biranshanze neza n'uburyo nari ntangiye kumwiyumvamo nari naratangiye kumwakira mu buzima bwanjye none nyumvira ibintu asigaye akora ubu se avuga ko akora iki gusa ntabwo twari twaganira birambye ngo ambwire ibintu akora twinjire mu buzima bwiwe gusa mba mbona afite amafaranga tu afite amafaranga menshi gusa sinjya kugusaba wowe nugaruka kumusura cyangwa ugahurira ahantu runaka mujye kuganira uzamwegere umubwire ati hajya ukora iki nyine wowe uzase mumwinjirira niba utangiye kumwinjirira ashobora kuba turi umukobwa ashobora kuba amenya akazi akora akakuvaho sino cyangwa wowe uzareba sinzi ibyo urimo muri ino minsi ndimo ndabona hari ukuntu ugenda uhinduka kandi wabonye ko diri turimo dukina imeze neza ariko mubwire nyamara kuba mpinduka bishobora kuba aribyo byiza byajya birimo birakureba nkubwire uriya muryango wahisemo gucamo nta nzira isohoka n'imirimo bamubwize ukuri ibyo wigira ngo wigira umwana mwiza polisi irakureba hano hanze bazagufunga n'ubundi cyangwa bakujyane n'iwawe nanjye niyo mpamvu ndimo kukubwira ngo rero nkubwire ntabwo tugomba kuva ntabwo ujye wabensigamo nari maze kugafata ariko ujye wibuka yuko uyu muntu umaze kugenda umuteza imbere ubona ibintu uza kugira ingaruka ugomba kugenda ubigabanyamo ubigendamo gake ninde ku munsi ukorera amafaranga dukorera ku munsi ariko umenye yuko turi dufite risiki nyinshi risiki rero umuntu wese rwiyemezamirimo wese ubaho n'ufata risiki twafashe risiki yo kuri isambu reka tugakore birangiye ugomba guhinduka so rero wowe ugomba guhinduka witonde kubivamo nawe urebye wabigwamo ni bangahe tumaze guhemukira niyo bo bataguhemukira ndeba hano nanjye ubwanjye nagaruka nkakwemukira kuko nawe mu bantu bantanga ntirengagize ubucuti dufitanye umwanya ariko reka mubwire amafaranga uraya tugomba gukora misi aha utagigarura kenshi yaba imwe yaba ebyiri akifatika baza unyemerere uzahita uhinduka tuzabivamo ariko dukubite natwe twifatika yaye ni ku buryo tuzahita tuvamo tugira duhindura ubuzima mama wawe hari ukuntu ujya mbona kominikana na mere fo ariko n'umusaza w'inshuti mu buzima busanzwe ndabizi imana ariko hari ukuntu biba byarenze urugero impamvu babikubwira gutyo njye nuko manashona amakuru mba nagiye nyakurwa ku mpande kora ibishoboka byose ntazi batangiye se kudukeka simeze ariko we nimba banabikeka ariko nyine ibyo bibi byacu nawe ahubwo se reka mubaze wa musisita unabonye atangiye kuza akominikana na sisita wawe buriya ntabwo hari ukuntu byaba bimeze yihorere njye ako kazi naragasetinze mani ivuga urugane akajya n'umenya gahunda zacu umva shere kuba nakubwiye biriya ntabwo byaguca intege uzabona undi kandi mwiza muberanye nta mpamvu zo kwiyahuza inzoga rwose none nagira ute oya shere uzi ukore ukuntu nawe watangiye guta umurongo nose ngira ute ntusubira n'ubuzima bwawe nawe ibaza ari wowe ukundanye n'umuntu sibyo utangiye kumwiyumvamo wumvise inkuru nkiriye kuri wowe byishyiraho noneho uzabona undi nyine uzi ko kano kantu iyo ukanyweye stress zose urazibagirwa ibyo warubizi icyo ni ikikwangiza mu bwonko nshuti wowe nikubizi ndakugira inama kuko ngukunda urumva nakora iki ndeke inzoga ndeke gukundana bitiramo reka inzoga usubire ku murongo wari uriho nose mukundana wazinywaga suzizi ubu ngubu yego rero mbabarira reka inzoga wiyiteho nk'ibisanzwe uzabona undi musheri kandi ugukunda ibyo biragoye uzi ko utazabona sheri unywa inzoga gutyo ndebera nawe ukuntu kwisetsa ubuze kandi ukubera izo nzoga uba uri kumva ngo nzagira ute uzabona undi mwiza ariko reka nkubwire wowe hari ibintu utumva sibyo ukundanye n'umutipi wumvise inkuru nkiriye wenda watangiye noneho kumwiyumvamo ahantu hose uri kugenda umuperezanta sibyo wumvise iriya nkuru ntiwakwinywera ako kantu niyo utakanywa
oya wababara ukarira ukihanagura hakazungu wowe nyine ari kubyumva okay sawa reka nkurikize inama zawe iyo ngiyo ntacyo imaremo ariko ntabwo nzongera yego nzagaruka ntabwo nzongera rwose pe urabaye umwana mwiza kandi n'Imana ariko n'ukubera ari wowe ubimbwiye oya ntukabikorere njyewe korera ukunda ubuzima bwawe yego ndabyumva ariko nabiri iyo nabimenye biriya byose kugira mbimenye nibyo byatumye niyahuza inzoga nakoze nabi se ntabwo wakoze nabi gusa wakoze inzoga kuzivaho nako kanya kuko n'ubundi sinari nsanzwe nzinywa sibyo njye nari nzi kugenda arikubwira ubu umaze kwiyakira byarangoye rero ikigaragara Epa ntabwo ari muri iyi nzu nkurikije ibyo mbona ushobora no kuba yagiye ahubwo ngira ngo kare yanjye hano tukaba twajyanye use yagiye akurikiye niyo akigenda byumvikana Epa yagiye kare tu usagiye kuba nka ba bandi njya nyuraho saa 5 saa 6 ndirirwa muhamagara se baramfata ene wigiye ndinaniriwe tu Epa karame mama aya masaha uvuye he izi ngizi ni saa 6 zirabura uvuye aya masaha nyine yawe tunajyanye narateje umushuti wanjye ngiye kuduterura saa 6 z'ijoro nyine nagiyeyo nyine no saa 6 z'ijoro amanywa yose wari uri he nagiye nyine ngezeyo ndamubura noneho bigusaba kuryama ngo umutegereze uricuye ibyo ni ibiki ufite se nyine nandikisha iyo ureka hagacyaze iyo uguma yose ukaza bukeye ubuse iyo abantu bagufatira mu nzira saa 6 zibura bivuga ngo iki nicyo gihe ujya utahiriye nkahari bigenda bite hanyuma ubuse ko ntahagusanga nari nagiye kureba kuki utamvugishije ukambwira ngo nshobora kuza ntinze twumvikane neza uru rugo ntabwo ari urwawe yego izo ngeso kandi ufite ntabwo bizaguhira ntabwo uzarenga aho ngaho nudahindura imyumvire n'imikorere future yawe izagarukira kugenda ijoro twumvikane zana iyo myenda turebe zana turebe iyo myenda kuko ndayizi yawe hari indi naguze nyuma ariko nari uvuye kwimutira wari uvuye kuri mutira wari uvuye gutirura Epa please ibyo uvuga urabyumva neza wagiye gutira vuga ibintu bimwe twumva ngiye gutira kandi wari umaze kumbwira ngo uratiruye